CDS akora lisiti yo gushaka abazajya muri retirement uyu mwaka, twarabiganiriye. Ndamubwira nti niba ukora lisiti banza izina ryanjye hejuru y'abandi bose, abandi bakurikira. Ndabimubwira nawe niko yabyumvaga. Nari nzi rero ko uyu munsi uzagera. Nyakubahwa Minisitiri w'Ingabo, Chief of Defense Staff, Service Chiefs, General and Senior Officers, members ba family bacu bari hano, mwiriwe neza. Ijambo ryo kuvuga kuri uyu munsi ni ijambo ritoroshye, kubera ko ni umunsi udasanzwe, ni umunsi mwiza cyane, ni umunsi w'ibyishimo birenze. Maze ukwezi kose kurenga ntekereza ijambo navuga kuri uyu munsi, kuko nari nzi ko uyu munsi uzagera. CDS akora lisiti yo gushaka abazajya muri retirement uyu mwaka, twarabiganiriye. Ndamubwira nti niba ukora lisiti banza izina ryanjye hejuru y'abandi bose, abandi bakurikira. Ndabimubwira nawe niko yabyumvaga. Nari nzi rero ko uyu munsi uzagera. Nkibaza ijambo nzavuga kuri uyu munsi, numva ari ijambo riremereye cyane, numva ntabona amagambo akwiriye yo kurivuga neza uko nakabyifuza. Ngerageza kwandika amadisikuru yose ndayafuta, ngera aho ngaho mpitamo kuzavuga mbikuye ku mutima wanjye ibyo nshaka kuvuga. Ariko ntabwo ari amagambo menshi cyane, nta nubwo agoranye cyane, kuko ijambo rikomeye cyane ry'uyu munsi ni ijambo ryo gushimira. Gushimira byimazeyo, gushimira tubikuye ku mutima, twebwe aba generals, aba senior officers n'abandi basirikare bose bagiye mu kiruhuko. Ni ijambo ryo gushimira, cyane cyane dushimira umugaba w'ikirenga w'ingabo ya RDF z'u Rwanda, nyakubahwa perezida w'igihugu cyacu. Turamushimira byimazeyo cyane. Ni amahirwe adasanzwe, ni n'ishema rikomeye cyane kuba twarabonye amahirwe yo gukorana no kuyoborwa n'umuntu nka His Excellency perezida w'igihugu cyacu na Komanda Chief wa RDF. Ni amahirwe adasanzwe kubera ko ni umuntu udasanzwe, ni umuntu udasanzwe. Uko turi hano twese ari abasezeye, ari n'abicaye hano, abenshi bari hano ni abantu babaye mu rugamba rwo kubohora igihugu cyacu kuva ari bato, kuva rutangira. Nubwo bamwe dusezeye, ariko n'abandi bose twaratangiranye. Bazi agaciro duha His Excellency, bazi aho yadukuye hatoroshye. Kuhavuga mu magambo ntabwo ari ibintu byoroshye. Aho yakuye urugamba rwo kubohora igihugu cyacu, uko yubatse izi ngabo zikarinda zihagarika jenoside, zikarinda n'igihugu cyacu kugeza uyu munsi, nuko zihagaze. Urwo rugendo rwe n'izi ngabo ni amateka akomeye cyane, ariko twebwe tuzi neza uko yabikoraga n'uko yabikoze, twumva dufite ishema ryinshi cyane. Dufite ishema ryinshi cyane. Kumushimira ntabwo bihagije mu magambo, ariko bidutera ishema kuba twarakoranye nawe, twaragendanye nawe uru rugendo. His Excellency uko yubatse RDF kuva muri RPA, uko yagiye ayubaka
kugeza uyu munsi uko ihagaze, turahamya ko turanizera ko uwasezera mu ngabo uwo ari we wese ari natwe tugiye uyu munsi, dufite icyizere kidakuka cy'uko igihugu cyacu gihagaze neza mu buryo bw'ubwirinzi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yubatse RDF idahinduka mu miterere yayo, idahinduka mu myumvire, mu mitekerereze, mu migirire, karagita yayo.